uyu ni Umuseke muri kumwe na Jean Paul Mugabe ahari umukinnyi umaze gusinyira ikipe araza kudusobanurira ikipe amaze gusinyira iyo ari yo amasezerano bagiranye reka tumuhe ikaze murakoze cyane amazina yanjye mutwanjye na Imana Eric aba ndi umukinnyi akinira ikipe ya Police FC ariko bikaba bibaye ngombwa ko mpindura ikipe abansinyi ikipe ya Kiyovu Sport ikipe y'Urucaca amasezeranyo no tugiranye na amasezerano y'imyaka ibiri season ebyiri. Wow, ngenda himana Eric uvuye muri Police ugiye muri Kiyovu. Ni ibiki Kiyovu ikwijeje bitumye utera umugongo ikipe ya Police ukabasha kwerekeza? Ah bintu bikangaye cyane cyambere burya ikipe nuko kwegera umukinnyi bakaganira babona ibyo basaba babasha kubigwa ukabasha kwerekeza mu ikipe ya Kiyovu Sport twicaye turaganira ngira ibyo nyisaba kandi ibyo nayisabye yabimpaye nange biba ngombwa ko nyisinyira amasezerano y'imyaka ibiri amafaranga yo twavuga yo ntago nahita yavuga ariko yo nibanga ariko ngiye ayo nabasabye niyo bamere ayo nifuzaga niyo bamara kigarukire mu buzima busanzwe ngenda himana ni muntu ki mu mpira w'amaguru amaze gukina amakipe angahe akina ku mwanya wowe tubwire ago nge nyine muri Police navuye musanzwe za muri Police FC muri Police FC niho nari maze imyaka igera kuri 6 season zigera kuri 3 ariko bibaye ngombwa nyine ko mpita mpindura nyine najya kora nko muri Kiyovu naho ko bimeze umuntu wese ukiniye ikipe ikomeye abayifuza gukinira ikipe y'igihugu ese ngenda himana Eric arabona ni ryari azahamagarwa mu ikipe y'igihugu amavubi mu ikipe y'igihugu na ndahamagarwa n'ubusanzwe ndahitanzwe mpamagarwa mu ikipe y'igihugu ndahitanzwe mpamagarwa kandi intumbero zanjye ni ugukomeza n'ubundi bampamagara kuko icya mbere ni ugukora ugashyiraho imbaraga kugira ukomeze ube muri ritmi kwibutse bwa mbere uvuye Musanze kwaza gukinira ikipe nka Police ese nize challenge wahuye nazo kuva mu ikipe yo mu ntara kwaza mu ikipe yo mu mujyi wa Kigali rana mu ikipe zo mu ntara kenshi ntago bafite objective nize ikipe zina mu mujyi z'ikipe zikomeye amakipe yo mu ntara usanga adafite objective ntago wayikunze kwibaza ikikombe cyane cyane ariko twebwe amakipe na i Kigali aya ma cyane cyane akomeye urumva yabakenera kushaka ibikombe cyane cyane akize ikipe zo mu ntara ntaga kenshi zaba zishaka ibikombe kenshi zaba zishaka kurwanira imyanya iri mu zambere gutya ariko ntaga bo barwanira igikombe iyo umuntu akora ibintu bitandukanye agira ibintu bimuca intege ese mu kazi kawe ko gukina umupira ni iki kiguca intege ukabona byaba ngombwa ko umupira wahagarika umupira undi w'amaguru ikintu gikunda guca intege abakinnyi urebye umupira kugira ubushobore w'ikige bisaba gukora ukakora imyitozo ariko iyo udakoze imyitozo burya ntabwo ubasha kugira ikigeraho kandi nawe na performance yawe isubira hasi ariko iyo ukora imyitozo uhora muri ritme performance yawe nawe igenda itera imbere usibye umupira w'amaguru n'iki kindi ngenda Imana Eric ajya akora cyangwa se n'uyu mukino wundi ajya akina sibyo njye nta kindi kintu njye nkora mu buzima busanzwe ni akazi kanjye n'umupira w'amaguru nta kindi kintu nk'umukinnyi ukina hagati mu kibuga nshaka ngereranyiza ibintu bibiri ugiye gukina na APR ugiye gukina na Rayon Sports ayo makipe abiri ni ikipe ujya gukina nayo ufite ubwoba njye nta kipe njya gukina mfite ubwoba kuko abakinnyi bose turaziranye mu Rwanda usibye izina ni ryo rero kanganya ko ubundi abakinnyi njye nta mukinnyi njya gukina ngo numve ngo natinye ngo cyane nabidoya abakinnyi twese turi kimwe na mugongo kandi tumaze gukina imyaka myinshi cyane ntabwo ngiye ko uburyo nakureba ngo numve ngo ndagutinye icyo cyo wapi nta mukinnyi njye mbona ngo ni ikipe yose njye nyifata kimwe ko nafata APR ni ko nafata na Gasogi cyangwa wenda difference ibihari ni iryo zina rikomeye rya ekipe niryo riba rihari ariko ubundi abakinnyi twese aki na difference nini bihari twese tuba turi mu rugendo uhamagawe inshuro irenze imwe mu ikipe y'igihugu Amavubi umunsi wa mbere uhamagarwa wabyakira ute wari uri hehe ese umuntu wabikubwiye bwa mbere ninde yewe bahamagarwa bwa mbere mu ikipe nasiyonali
byukuri byaranshimishije urumva n'umuntu ari amagara bwa mbere ntago byabura kutagushimisha kamera aha nari ndi mu rugo nyine naricaye ndavuga ati mana urakoze kubyo ngejejeho numva nange ndishimye nyine ndavuga ati reka nange ngende nge kugaragaza icyo nshoboye ngende Imana Eric akiri umwana nuhe mukinnyi yafataga nk'uwikitegererezo avuga ngo byibura nange ndifuza gukina nka runaka haba mu Rwanda no hanze y'u Rwanda murakoze cyane mu Rwanda mukinnyi yumvaga nshaka kuzakira nawe nakunze gukurikira cyane imigi yorana ni umukinnyi usa nk'ukomeye cyane kandi ni umukinnyi ukina kabisa numvaga nanjye nshaka kuzakina nawe hanze mukinnyi yeno nkunda cyane uriya mukinnyi ukina muri Barcelona Abitade Victoria Abitade uriya mediateur yeno nkunda cyane kuburyo nanjye numva nazamukunda kabisa umuntu wese kugira ngo yinjire mu mwuga runaka umwe awuvemo ajye mu wundi byanze bikunze hari ikintu gituma awujyamo nk'uko kuba wenda naraje mu itangazamakuru naje mu uko mbikunda nkawe uza gukina wagiye mu gukina umupira w'amaguru kuko wabikundaga cyangwa ushakaga kubikora nk'akazi oya njye kujya mu mupira kujya kwinjira mu by'umupira ni ibintu njyewe ni ibintu nakuranye nakuze numva ko njye nzakina umupira kandi guhera mu buto bwanjye nakuze nkina umupira numva ni indoto zanjye numvaga ko ngiye uko byagenda kose nzakina umupira ku nabi no ku buri kintu washatse mu buzima wagishyizeho umutima kiraba njye nakinavutse n'umwana ndinda nkura ariko numva intumbero zanjye ko nzakina umupira uko byagenda kose kandi koko niko byagenze kandi nta nubwo numva nazakina na intumbero zanjye ni ugukomeza naguka ngiye mupaka aho Imana izabishakira Eric akiri umwana mutoya nihe kipe yakuze avuga yifuza kuzakinira mu Rwanda mu Rwanda nge sinago navuga ngo ikipe numva nakora wenda nkakina muri Kiyovu cyangwa muri APR cyangwa muri Reyo cyangwa muri Polisi gusa ngiye nombero zanjye navuga ati mana we kuko numvaga wenda bimwe bitanashoboka cyangwa avuga ati muri Reyo sinageramo cyangwa muri APR sinageramo cyangwa muri Reyo sinageramo nge numva mvuga ati mana uzamfashe ku buryo ngewe nyina mu ikipe ikomeye byibuze iza mu makipe atarenze amakipe ane ya mbere njye niko numvaga intumbero zawe ravuga yabiyoreye yabyo ape yayo polisi yaga YouTube ariko za kipe byibuze zikomeye kabisa ku buryo umuntu wese avuga ati ikipe irakomeye njye niko nakuze numva haba mu Rwanda cyangwa se ku mugabane w'u Burayi nahe makipe ngende he Imana Eric ukunda cyangwa se afana njyewe ku mugabane mu Bwongereza ngiye mfana ikipe ya Arsenal muri Espagne nkafana Barcelona mu Bufaransa nkafana PSG mu Budage mfana Bayern uhuje n'umukinnyi witwa yabivuze yoze ejo yarantunguye arambwira ngo afana Arsenal agafana na Barcelona si muri ino myaka muri ino generation Arsenal ntagaruka gutwara igikombe n'iki cyatumye ufana Arsenal njye Arsenal ni ikipe nakuze numva nkunze kuko Arsenal ni ikipe yakinaga umupira kabisa wubakitse guturuka mu izamu ukageza imbere mbese bapasanye ku buryo uvuga ati ikipe umupira kabisa ni enjoy ubundi umupira ubundi iyo utenjoye inzi ntabwo uba uri gukina nawe mbona Arsenal ukuntu itatera bari tera ni bari imbere ikajya inyuma avuga ati ikipe kabisa nyikunda gutyo birinda biza ariko muri ibi biburanda ko Arsenal yasubiye inyuma ako nk'umufara ntabwo umuntu ayivaho akomeza hari igihe bizagenda bikosoka ntawamenya usibye mu Bufaransa muri Espagne mu Bwongereza mu Rwanda Eric afanihe ikipe njyewe mu Rwanda nta ikipe mfana ikipe mfana ni ikipe ngemba ndimo njye nkinamo niyo kipe mba mfana kumva ngo mu Rwanda haba ibintu by'amarozi cyangwa se ngo ni njuju ibintu mu mupira nawe uzi ko birimo mu mupira hano mu Rwanda njya mbyumva ibyo bya juju cyangwa ibyo byiroze ndabyumva ariko njye ntabwo njye njya nkoresha ku bintu kabisa si umva uramutse urangije cyangwa se uhagaritse gukina umupira ni iki wumva uzakora mpagaritse gukina umupira birumvikana n'ubundi umupira ntabwo aba ari icyo kintu wazakora mu buzima bwawe ibintu byo gukora byo ni byinshi hano hanze ndumva ntabwo nazabura ikintu nkora ntaza cyazatuma
kumeza neri imbere ntabwo cyabarambise muri make cyo gukora. Reka nkubwire ngo amahirwe masa mu ikipe ugiyemo. Sawa, murakoze cyane.